iyi si dutuyemo ihorana udushya ndetse buri munsi uzanana n'udushya twawo kandi dutungurana cyane nubwo ntawumenya neza ibiri bube kugeza igihe bibereye mu miryango imwe n'imwe kubera impamvu zitandukanye usanga abana barirwa na ba mukase cyangwa se ababyeyi batari ababo ariko bashakanye n'ababyeyi babo kubera impamvu zitandukanye rimwe na rimwe hari aho usanga aba batumvikana na gato ariko hari naho usanga babanye neza cyane kandi urukundo ari rwose kuri uyu mugabo biratandukanye cyane kuko we yahisemo kurongora mukase amugira umugore we bwite babana umunsi ku wundi ndetse avuga ko bimunyuze kandi atewe ishema nabyo ariko se ni gute ibintu nk'ibi ngibi byashobotse byagenze gute iyi ni inkuru yabo uyu munsi turi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo twerekeje mu gace kazwi nka Buryanyambwe aho twaje kugira ngo duhure n'uyu muryango Nimeze uyu mugabo yitwa Umwize afite imyaka 64 uyu nawe ni umugore we yitwa Nabusane uyu munsi bagiye kutusangiza inkuru y'ubuzima bwabo Umwize yavukiye muri aka gace mu myaka 64 ishize yari afite ababyeyi be bombi babanye neza ndetse n'abashiki be babiri uyu niwe wari umuryango wabo ababyeyi babo babareze neza ndetse barakura ariko ntibyatinze mama wabo aza gupfa kari agahinda gakomeye mu muryango wabo wose Umwize avuga ko nyuma y'urupfu rw'umubyeyi wabo bamwunamiye barasibuka ubundi ubuzima burakomeza ariko papa wabo witwaga Rusake yahise agira icyifuzo cyo kuzana undi mugore ndetse atangira kurambagiza kugira ngo yongere ashake kuko ari cyo cyari icyifuzo cye Nabusane avuga ko mu myaka myinshi ishize akiri inkumi yabanaga n'ababyeyi be mu gace ka Miti ari naho yavukiye buri kimwe cyose cyagendaga neza ariko muri iyo myaka mu gace kabo hari umuco w'uko ababyeyi b'abagabo aribo bahitagamo umugabo uzababera umukwe cyangwa se uzatwara umukobwa wabo ibi ni nako byagendekeye Nabusane Rusake papa w'Umwize yaraje yigera se wa Nabusane adaciye ku ruhande amubwira ko amaze igihe yitegereza umukobwa we akaba ariwe yahisemo ngo amubere umugore icyo gihe yahise asabwa gutanga inkwano nawe ahita yitanga yari ihene imwe gusa yahise ayikura mu zindi kuko yarasanzwe azoroye ubundi ayijyana iwabo w'umukobwa no kubukwe burataha byari byishimo mu muryango wabo wose ndetse n'abana ba Rusake bari bishimye cyane kuko bari bagiye kongera kubona undi mubyeyi wo kubitaho ibintu byakomeje kugenda neza muri uyu muryango ndetse nyuma y'igihe gito Rusake n'umugore we mushya bibaruka umwana w'umukobwa uyu nawe yariranywe n'abandi ntibyateye kabiri ariko kuko nyuma y'imyaka ibiri gusa Rusake yahise apfa yarindi nkuru y'akababaro cyane muri uyu muryango nanone mu gihe gito cyari gishize babuze mama wabo Rusake yasize umwana umwe w'umuhungu ari w'Umwize ndetse n'abakobwa batatu nyuma y'uko papa wabo apfuye bashiki be bahise bashaka umwe umwe bose bajya mu ngo zabo nuko Umwize asigara abana na mukase bonyine mu nzu Umwize avuga ko babanaga nk'umwana n'umubyeyi ndetse mukase akomeza kumwitaho akamukorera buri kimwe cyose umubyeyi akorera umwana ariko nyuma batangiye kugirana ubushuti budasanzwe ndetse burakomera gake gake bigenda bikurura andi marangamutima yo kwiyumvanamo cyane ko babanaga bonyine mu nzu urukundo rutangira ubwo ndetse bagira ku rwego rwo kutabasha guhisha amarangamutima yabo no mu ruhame aba bombi babanaga mu nzu y'icyumba kimwe yubakishije ubwatsi habindi byumba byari biri muri iyi nzu kuba barahoraga bahurira muri icyo cyumba umwe akambara undi amureba ndetse bameze nk'abararana abantu benshi bakeka ko ari cyo gishobora kuba cyaratumye batangira kugirana ibyiyumviro biganisha ku rukundo rw'abashakanye bigitangira bombi babanje kugira ubwoba bwo kubivuga bibazaga aho bazahira bavuga ko bakundana kandi bifuza kubana nk'umugore n'umugabo ndetse bagakora ubukwe mu gihe byari bizwi neza ko Nabusane abereye Umwize nyina bakabona bidashoboka ndetse abantu batazabyakira ariko bitewe n'uburyo bombi biyumvanagamo bagombaga kubikora kuko nta yandi mahitamo bari bafite Umwize niwe wafashe iya mbere ajya mu muryango wa Nabusane kubabwira ko ashaka kurongora umukobwa wabo wari usanzwe ari mukase ni ibintu byabatunguye cyane ariko nyuma yo kubitekerezaho ndetse no kubyigaho bamusaba gutanga inkwano yabazaniye n'imwe bari bamuciye ubundi yegukana atyo Nabusane abo umugore we n'ahandi bigeze bakorera ubukwe haba mu rusengero cyangwa mu mategeko
nubwo batatubwiye impamvu. Nyuma yuko atanze inkwano nibwo noneho byamenyekanye hose kumwezi yashatse Mukase uwahoze ari umugore wa se ubu asigaye ari umugore we bwite. Nkuko babyivugira bamaze imyaka 14 babana nk'umugabo n'umugore nubwo bavuga ko binarenze ibyo. Nubwo amaranye iki gihe cyose ariko nta mwana barabasha kubyarana, umugore we yagiye asama inshuro zitandukanye ariko ntibagira amahirwe yo kubasha kwibaruka. Na usa navuga ko ubu bitagishobotse ko babasha kwibaruka umwana wabo kuko bamaze kugera mu zabukuru. Ku rundi ruhande ariko abaturage bo muri aka gace ntibimiranya n'ibyo aba bombi bavuga ndetse bafite uko bafata kuba batarabashije kubyarana, ndetse buri gihe uko uyu mugore yasamaga inda yahitaga ivamo ntabashe kubyara. Uyu yitwa John, ni umunyamakuru utuye muri aka gace. Avuga ko azi neza amateka y'aba bombi ndetse bamaze igihe batuye ahantu hamwe. Ahamya ko muri aka gace kabo ibyo aba bombi bakoze ari kirazira ndetse ari amahano arinze, ari nayo mpamvu ituma badashobora kubyarana. Ndetse banabihuza no kuba buri gihe uko Nabusane asamye inda ihita ivamo bakavuga ko ushobora kuba ari umuvumo waturutse ku Mana, ndetse bavuga ko nta n'umwe byashimishije muri aka gace ubwo bumvaga ko aba bombi bagiye gukora ubukwe. John avuga ko aba bombi bagombaga guhura n'igihano cy'Imana kuko uru atari urugero rwiza batanze ku bakiri bato babonye ibyo bakoze kandi barabafataga nk'abantu bakuru ndetse bareberaho. Ibi abifata nka kimwe mu bintu bibi ashobora kuba yarumvise ndetse yiboneye n'amaso ye mu buzima bwe. Akomeza avuga ko bibabaje cyane kubona abana bari kugenda bereka ingero mbi cyane zimeze nk'izi umwana yarongora umubyeyi we. Benshi mu batuye muri aka gace bahuriza ku byo John avuga ndetse bakemeza ko kuba kugeza ubu nta mwana babashije kubyara byatuye n'umuvumo bikururiye, ariyo mpamvu buri gihe uko umugore atwaye inda ihita ivamo itegereje igihe cyo kuvuka. Icyababaje abaturage cyane ngo ni uburyo umwezi yahisemo gushaka umugore wa se mu gihe muri aka gace ndetse no mu nkengero hose hari abakobwa beza cyane bakibaza icyatumye ahitamo gushaka Mukase. Aba bombi babayeho mu buzima bubi kuko kuva Rusake yapfa se wa Umweze baketse ko inzu yabasizemo ariyo bagiye gukomeza kubanamo, ariko icyo batamenye nuko iyi nzu yari yaragurishijwe kera cyane kuko haje umugabo azana impapuro z'ubugure ziriho amazina ndetse n'umukono bya Rusake bahita bayibasohoramo kuva ubwo ubuzima bwabo butangira kujya mu kaga. Kugeza ubu akazi Umweze akora nako guhuza abacuruzi b'inka n'abaguzi bazo, ibi ni byo bibatunze umunsi ku wundi nubwo nako ari akazi katamwinjiriza buri gihe kuko ashobora no kumara ukwezi atarakora ku giceri. Nakoze gukurikira Afrimax TV, njyewe ndi Ngabo Jules Jean Pasteur. Mwibuke gukora subscribe.